Ndifuza kuvuga kuri filimi Agahinda k'Imfubyi. Filime Agahinda k'Imfubyi ni filimi nziza, ni filimi itwigisha, ni filimi buri muntu wese yakwifuza kwigiraho. Ndagira ngo mvuge wenda ku babyeyi badafite abana, ku bana badafite ababyeyi, sorry cyane. Ku bana badafite ababyeyi, abana b'imfubyi, hari abana barerwa na ba mukase ugasanga nyine ni babi, babafata nabi, ariko njyewe ikintu navuga ngo Kazuba nakomere kandi akomeze urugendo. Kandi nanone nkashimira Feza, Mama Derrick, abantu bose bakina filimi Agahinda k'Imfubyi, ni ukuri turabakunda cyane kandi turabashimira yuko mutugezaho impanuro nziza, kandi nanone Derrick na Kazuba Imana izabakomeze. Ariko ikindi kintu mba numva hari igihe kizagera Kazuba na Derrick ugasanga bafite icyo bapfana. Mba numva iriya filimi ni filimi nziza, buri muntu wese utarayireba yajya kuri YouTube akayireba, ni filimi nziza cyane, murakoze.